Mu muco wa Kinyarwanda iyo umuntu yitabye Imana araherekezwa agashyingurwa abarira bakarira abandi bakamuvuga ibigwi kubera inkuru asize imusozi. Cyakora kuri Nzayisenga Daniel siko byagenze kuko ejo kuwa kane tariki 30 Werurwe yagiye gushyingura ku irimbi rya Gatolika isanduku irimo inkwi ndetse n'ibitambaro aho ibi bintu byahuruje abantu benshi bavuga ko bitari bisanzwe nk'uko uyu musaza w'imyaka 83 yabitangarije BTN TV. 83 bonyari ibintu ye bitangaje kubona umuntu ahamba imyase mbona atari ngombwa ni uku ni amayobera ariye biriya bintu ntabwo biriya bintu biteye ubwoba ahubwo ndabona isi iri kudushirira mbese abantu bakora ubugenge bumeze nka kuriya urabona byoroshye ntabwo nasanzwe mbibona kabisa biriya bintu nabifata nk'umuntu w'umusazi uriya hari umuntu w'umusazi rwose nta bwenge afite kubera ko ibintu byose ajya akora ni kuriya ajya abikora nta kibazo cye mbona nubwo ari we wayicukuye nawe yaricukurishije nta kosa bafite ntibahembwe se barahembwe wenda ntawabara ngo nta bwenge afite kubera ko ibyo yakoze yahembye ababikoze baritahira ahubwo sinzi nimba hari ikosa yakoze ryajya kumufungisha nicyo kibazo mfite cyo Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gihundwe Ingabire Joye avuga ko uyu Daniel yahise ashyikirizwa RIB cyakora nawe akaba avuga ko bidasanzwe amazina ye Nzayisenga Samuel hariya ku irimbi ry'ubugatolika tumenyereho irimbi ry'ubugatolika muri iki gitondo nyuma y'amakuru twari twabashije kumenya yuko hari umuturage uzwi ku izina rya Kazungu wahashyinguye kwari twagize rero amasiko ko mu baturanyi bari batubwiye ko bafite impungenge z'uko yaba ari nk'umuntu baba bishe cyangwa se n'ibindi bakeka bitameze neza rero hamwe n'izo mpungenge batanze amakuru bayabwira ubuyobozi bw'umurenge wa Kamembe bakimara kuyababwira natwe dukorana n'inzego RIB ndetse na polisi inzego z'umutekano mu rwego kugira ngo dufatanye gukurikirana ayo makuru no kumenya mu by'ukuri ibyihishe inyuma ubwo rero uyu munsi twageragayo twasanze ibyo twatekerezaga atari ko biri ahubwo twasanze muri iyo sanduku nyuma y'uko twacukuye tugira ngo tumenye mu by'ukuri ibyihishe inyuma twasanze harimo imyase harimo imyase inkwi uretse uko yabyumva ariko ibyo twabibonye n'ubundi nanone ntabwo twashize amatsiko kuko twibajije impamvu umuntu yaba yashyingura inkwi mu by'ukuri kuva ngiye aho ngiye ku myaka mfite kugeza uyu munsi n'ubwa mbere mbonye umuntu washyingura inkwi gusa turacyagomeza gukurikirana kugira ngo tumenye icyaba cyabiteye kuko yaba Kazungu ndetse n'abandi bagenzi be bafatanyije gushyingura izo nkwi bose bari mu maboko y'ubugenzacyaha Andi makuru BTN TV yamenye nuko bacukuye imva yashyinguwe mu izi nkwi bishyuwe amafaranga 50,000 by'amanyarwanda uretse Kazungu hari n'abandi babiri bafungiye kuri RIB station ya Kamembe Akimana Ernest BTN TV mu karere ka Rusizi Mu nteko rusange iterana buri mwaka ihuriramo abashoramari bakaba n'abanyamuryango bizigamiye mu kigega iterambere fandi bateranye kuri wa gatanu barebera hamwe urwunguko ndetse n'ishusho y'aho ikigega kigeze bamwe muri aba bashoramari bavuga ko bishimira inyungu babonera muri iki kigega bitandukanye n'urundi rwunguko ruboneka mu bindi bigo by'imari iki kigega kimfasha mu iterambere ryanjye bwite nabitangiye mbona ari ibintu bona ari ibintu nta gaciro cyane njya kubitangira na abayobozi baje baratuganiriza biterambere fande nk'urwego no badusaba kujyamo nk'itsinda ariko nge numva nanjye kuri commitment yanjye ntwiriye kujyamo kuko narebye inyungu zivamo banadusobanura uburyo amafaranga abacunzwe numva ni ibintu bifite agaciro kandi byazangirira umumaro ntangira nisavinga amafaranga 200,000 nkoresheje telefone nyuma yaho naje kubona bifite ikintu cyiza byazangezaho negera banki akorana nayo nsaba ko ku mushahara wanjye bazajya bakuraho 500,000 kugeza magingo ya rero ayo mafaranga niyo yamfashije kuko ubu ntunze umuryango ndetse nabashije no kuguramo isambu ayo yose ni amafaranga nakuyemo hano narayasabye barayampa bamajije kuyangaruza ngura bwa butaka ndongera ndiinvestinga bundi bushya natangiye nshiramo amafaranga 500,000 mvuga nekamanze ndebe uko bimeze uko ngira amahirwe yo kuvugana
na bamwe mu bakozi baho bagenda bansobanurira menya byinshi birenze kuri kino kigega cya RNIT Terambere Fund birushaho kunyongerera imbaraga zo kurushaho kugenda nkora saving muri icyo kigega murabizi cyane ko twagize imbogamizi mu gihe cya COVID-19 ku buryo byageze bamwe bagenda babura akazi ariko iyo bashije kwizigamira birakorohera cyane bikagufasha kugira ngo ubashe gukomeza ubuzima igihe cyo gukora cyazongera kugera ukongera ukagenda ubitsa ukugenda ubishobojwe bivuze ngo haragenda aza buri mwaka noneho ukushyizemo amafaranga umeze nk'aho uguze imigabane bigaterwa n'agaciro k'umugabane aho ugeze muri icyo gihe noneho bakagenda bakungukira kuri ya nyungu aho igihe igeze muri icyo gihe nyine muri uko kwezi kugenda ushyiramo amafaranga. Dr. Joseph Nzabonikuze uhagarariye abashoramari mu kigega cya RNIT Terambere Fund yasabye urubyiruko kuba rwagana iki kigega kugira ngo ruzabashe kugera ku nzozi z'ahazaza zabo. Yariyongereye n'ubu ngubu zirakiyongera. Kubera ko umubare w'abitabira uriyongera. Amafaranga akaba menshi, agashorwa ari menshi, inyungu ikaba nyinshi. Umuntu rero cyane cyane ndashishikariza rwose urubyiruko nimuze dufatanye kugira ngo abato abakuru dufatanye hamwe inyungu ibe nyinshi ariko abo bifitiye akamaro by'umwihariko ni babandi bafite igihe kinini imbere yabo bazashora bazagira imishinga bifuza kugeraho kubaka inzu kugira ibindi bikorwa bikomeye bajyamo nyuma wenda y'ibyo bari mu bungubu ndi bari nk'abakozi bavuga ati mu myaka 15 imbere zaba bafite inzu imeze gutya nta handi rero ushobora kubona inyungu nk'iyingiyi utagiye ufata amafaranga make yo kuyikorera ushyira mu iterambere fund ushyira mu iterambere fund ubundi umuco mwiza rero nuko wavuga uti ayo naba nijeza yose niyo yabara amafaranga 100 nibuze ndakuraho 10 cyangwa 20 ndeba ahantu nyabika niteganyiriza nta handi wayabika ariho hatari hashobora kuguha inyungu nini uretse ubu ngubu uretse urebye isoko ryo mu Rwanda ry'imari nta handi wabona inyungu iri hejuru yiyo RNIT Fund iterambere fund sorry itanga. Jonathan Gatera mu z'ikigega RNIT iterambere fund yagarutse kuba mu mahanga babarirwa muri diaspora nyarwanda bagaragazaga imbogamizi z'uko urwunguko rwabo rugabanuka iyo bigeze mu ivunjisha ariho yahere yavuga ko ubu kuri ubu amafaranga yabo azajya gumya kubarirwa mu mafaranga y'amahanga. N'ubu turacyabirimo abantu ku giti cyabo barimo ariko amafaranga ntabwo navuga ngo ni menshi cyane ariko mu by'ukuri ubushake burahari gusa imbogamizi babona turimo tuganira n'urwego n'inzego zitandukanye zibishinzwe nuko bifuza kuba bashora mu mafaranga y'amanyamahanga kuko iyo uzanye wazigamye amadolari ugashaka kuyashora mu manyarwanda ukajya mu ivunjisha hari ukuntu nyine bibaca intege uburyo icyo turimo dukora no kugira ngo turebe uburyo habaho uburyo bajya bizigamira noneho n'amafaranga y'amanyamahanga nibyo byakoroha kugira ngo bashore n'amafaranga mu Rwanda bari mu mahanga. Muri iki kigega cya RNIT Terambere Fund ugereranije no mu mwaka wa 2021 ubwizigame bwiyongereyeho hafi miliyari 10 ndetse n'urwunguko ruva ku ijanisha rya 11 n'ibice 22 ku ijana rugera kuri 11 n'ibice 42 ku ijana mu mwaka wa 2022 inyungu yabonetse igera ku mafaranga angana na miliyari 2 na miliyoni 300 ivuye kuri miliyari 1 na miliyoni 900 abasubijwe amafaranga ku bwizigame bwabo yo angana n'amafaranga angana na miliyari 4 z'amafaranga y'u Rwanda. Janvier Kamanzi, BTN TV, Umujyi wa Kigali. Bamwe mu babyeyi ngo bahatakariza ubuzima mu gihe bafashwe n'inda bitewe n'uko kugera ku bitaro bya Bugaragara aho bagomba kubyarira ari kure kuri bo ndetse ngo bikaba bibasaba urugendo rurerure. Ni ukuvuga ati twebwe nk'abagore nyine kubyara biratugora cyane kora ko ibitaro biri kure kuko hariho n'uwapfuye kubyara nyine byagoranyije agerayo yangiritse umwana arapfa nawe bwe ahita apfa ngo urumva icyo ni ikibazo gikomeye cyane twebwe dufite ahanini ku babyeyi twebwe biradukomereye ngo ni ukuvuga ngo iyo ufite umuntu wawe uri bugufi wegereye ibitaro uragenda ukacumbika ukabayo kugira inda nigufata ugera kwa muganga byoroshye ariko icyerekeranye n'ibitaro twifuriza akarushuga cyangwa tukajya ahantu bita gakagati ubwo gakagati itagiyeyo ujya ahantu bita Kanombe. Kanombe nta miti baduha yaba karushuga aho ngaho bavuga ntabwo wajya uvuga ngo urarwaye ngo urabona imiti
ikindi cyakabiri yifashwe ninda birenze saa 12 n'8 kugira ngo kugeze bugaragara ubwo yita yafite ubyarira mu rugo wapfa kire ubwo n'Imana ihahagarara ariko ibitaro byo biri kure. Aba baturage kandi ngo kuri bo hari icyifuzo bafite bavuga ko kiramutse cyubahirijwe cyababera ibisubizo kuri bo. Icyifuzo twewe twasaba wenda baduhamwe ibitaro Karushuga kuko Karushuga n'ibirenge nanagenda nkagerayo ariko kuvuga ngo natike fite kujya bugaragara kuri moto ari kumanywa n'ibihumbi 2 ubwo yo nayo afite nuko ngo uko nyine n'ukwipfira gore kindi gihari gikomeye twabona nacyo cyatugeraho vuba ni ibitaro. Umuyobozi w'aka karere ka Nyagatare bwana Gasana Stephanie yemeza ko ari byo koko hari abaturage bakigorwa no kwivuza ariko nanone ngo bari kubikurikirana ngo bibashe kuba byakemuka. Ubundi dufite imirenge igira centre de santé n'imyaga hari centre de santé biri dufite n'amavuriro y'ibanze ku rwego rw'akagari ntabwo turashobora kuyageza mu tugari twose koko dufite utugari 108 ariko tukagira amavuriro y'ibanze 83 ubwo rero ni ukuvuga ko hari utugari tutarabona amavuriro y'ibanze poste de sante ni inshingano tugifite kugira ngo ahantu hose poste de sante zihagere utwo tugari ubuye dusigaye natwo tubura duhangayitse kugira ngo turebe ko hazagera poste de sante uko ubushobozi rero bugenda buboneka niko tugira twongera poste de sante uko bihe bikurikirana. Ubwo nabo kagari kaho nabo poste de sante yicaye rihagere nigendeye ku igenamigambi kuza ryakozwe. Ubuvuzi nk'imwe muri serivisi z'ibanze abaturage bakenera umunsi ku wundi bigaragara ko bugenda bubegerezwa mu bice bitandukanye ariko nanone abiganjemo abatuye mu bice by'ibyaro ugasanga bakigaragaza imbogamizi ku bigendanye no kubona serivisi zitangirwa kwa muganga. Umuyange Jean Baptiste, BTN TV, mu karere ka Nyagatare.